n'impanuka yabaye ahagana saa kumi n'ebyiri n'igice z'umugoroba w'iri joro ryakeye mu murenge wa Kanama mu kagari k'Amahoko mu mudugudu wa Kabindi mu karere ka Rubavu. Iyi mpanuka y'imodoka ya Daihatsu yangije ibintu byinshi, dore ko yaguyemo abantu babiri, batatu barakomereka. Iyi mpanuka yabaye ahagana ku isaha ya saa kumi n'ebyiri n'iminota mirongo ine neza nimugoroba. Umushoferi yazamukaga tumureba, noneho agezeho hariya hepfo gatoya kuri botike imodoka arayihagarika. Amaze kuyihagarika, madamu we avamo ajya guhaha, ajya guhahira kwa muramu we. Amaze guhaha nibwo yongeye kwinjira mu modokari, amaze kwinjira mu modokari aratwara. Amaze gutwara nibwo yageze haraguru mu gatoya mu mabuye, imodoka ishaka kumunanira, imunaniye arwana nayo ayerekeza mu muhanda. Imodoka nibwo yasimutigira gutya ijya ku ruhande. Imaze kujya ku ruhande tuboneye hagurukiye ngo muri 200 niko navuga, sinzi niba umuvuduko nubaho, nibwo yasikubita abantu bari gucuruza ibigori hariya. Igonga bino bipoto, imaze kugonga bino bipoto iragira gutya agwana na yerekeza mu muhanda, nanone nibwo yajigirute ibikubise akakazo, babiri bapfuye. Iyi modoka ngo yabasanze ku muhanda bari gucuruza ibigori, uretse kuba yaguyemo aba bantu ngo yasenye n'inzu y'umuturage n'amapoto y'amashanyarazi. Ntibibuka Rafael ni umuturage wari muri iyi nzu y'imodoka yasenye, avuga ko yumvise urusaku rw'abantu ariruka ayoberwa ibibaye. Nyuma nibwo yasanze ari imodoka yasenye inzu ye, aravuga uko byamugendekeye. Njye ntago namenya ngo byari bimeze, uturetse muvuma nayumvishe nyuma, kuko nanjye nahise njya muri koma. Nongeye kubyuka mu gitondo sanga inzu yabaye gutya. Njye nari ndi mu nzu nicaye kuko hariya nshariza amatelefone, nari ndi gushariza ubwo nunamye numva hepfo havuze urusaku rw'abantu batabaza ipoto iri kugwa amashanyarazi asa nari gukoranaho. Ubwo negutse rero ngiye gusohoka mbona imodoka yansatiriye, ubwo nsubira inyuma uko imodoka yese kubita igikuta, ubwo nanjye nahise njyana nacyo ndasohoka njye mvamo ndi muzima. Navuyemo abandi bari kuvuga ko hari abantu babiri bapfuye. Ababonye impanuka bavuga ko nabo batazi uko byagenze, kuko babonye imodoka yiruka igonga buri kintu cyose kiyegereye. Bizimungu Emmanuel ni se w'umwe mu baguye muri iyi mpanuka, n'agahinda kenshi avuga ko abuze umwana w'ukiri muto, asaba ubuyobozi kumufasha kuko nta bushobozi afite bwo gushyingura. Umwana wanjye arambabaje kose kugira ngo ubuyobozi bumfashe, ariko umwana wanjye mbese ntiwareba kuri umwana wanjye arakiri mutoya, ari ubuyobozi bugomba kumfasha kandi nizeye ubuyobozi bwiza, ubuyobozi bukangwanaho bukamfasha. Twifuje kumenya icyo ubuyobozi buri bufashe iyi miryango, duhamagara umuyobozi w'akarere ka Rubavu wungirije ushinzwe imibereho myiza Ishimwe Pacific, niyitabaga telefone tumwandikiye ubutumwa, adusubiza ko yavuganye n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kanama kuba yafashe imiryango igashyingura ababo. Umuvugizi wa polisi mu ntara y'Iburengerazuba CIP Mucyo Rukundo yemeza aya makuru, avuga ko impanuka yahitanye abantu babiri, batatu barakomereka, kuri ubu bakaba barwariye mu bitaro bya Gisenyi. Ikindi kandi ngo iyi mpanuka yatewe n'umuvuduko ukabije umushoferi yari afite. Oya, ahubwo yavudukaga cyane, yirukankaga cyane. Impanuka yatewe n'umuvuduko yari afite, yahitanye abantu babiri ikomeretsa abandi batatu. Abashoferi turababuza umuvuduko kandi basanzwe babizi umuvuduko ni ikintu cya mbere giteza impanuka, ndetse n'ubusinzi ni ibintu biba ku isonga mu guteza impanuka. Umushoferi rero utwaye ikinyabiziga akwiriye kwita ku buzima bwe n'ubw'abaturage b'abaturarwanda muri rusange. Iyo yirukanka ateza impanuka nyinshi, kandi akwiriye kugenda neza akagerayo amahoro nk'uko ubutumwa bwa polisi buhora bubivuga. Imodoka yangije inzu y'umuturage wari utuye aho ngaho witwa Ntibuka Rafael, ndetse yangiza n'ipoto y'amashanyarazi. Asaba abashoferi kwirinda gutwara bafite umuvuduko, ndetse asaba n'abaturage kwirinda gukorera ubucuruzi mu muhanda kuko uba waragenewe ibinyabiziga. Si abaturage bakora agace gusa, ahubwo n'abaturage muri rusange. Abantu bakwiriye kumenya ko umuhanda waremewe mbese wakorewe gucamo ibinyabiziga, ndetse n'abanyamaguru bagacaho bakwiriye ko baca. Ntabwo rero umuhanda ari ikintu cyo gukoreramo izindi bizinesi cyangwa se umukino. Ni impanuka buri wese ari kwibazaho, kuko yabereye mu muhanda utari wa kaburimbo, ndetse n'uwitegereje akabona ari ahantu atakagombye kubera impanuka. Ibi ari nabyo bamwe mu baturage bavuga ko bishoboka ko uyu mushoferi yaba yari yanyoye agacupa. Imirambo y'abapfuye
yajyanywe mu bitaro bya Gisenyi mu gihe umushoferi w'imodoka yishyikirije polisi y'igihugu. Patrick Maisha, BTN TV mu karere ka Rubavu mu ntara y'Iburengerazuba bw'u Rwanda. Iyi mpanuka yabereye mu ikorosi rizwi nka mu rya Rugaravu mu muhanda Karuruma Gatsata, aho imodoka yari ipakiye amakara yavaga Karuruma yerekeza Nyabugogo, naho umunyonzi akaba yavaga Nyabugogo yerekeza Karuruma. Uyu mushoferi wa Daihatsu ngo aza guta umuhanda asanga uyu munyonzi mu mukono we aramwahuranye. Abashoferi nabo b'imodoka binini bagomba kujya nabo bahiriza amategeko y'umuhanda, ntibabangamira abanyonzi kubera yuko nyine babarusha ibimodoka binini. Nibigenda gutyo rero umuhanda impanuka nazo ntabwo zizakomeza kwiyongera, kuko deba nk'uyu muhanda ni mutoya. Ngiye uko mbibona ibinyabiziga bibamo byinshi, bikabura uburyo rero bidepasanye, ukabona rero abaye impanuka niba bawongera tubizi. Wari uvuze ngo uwo mudayimoni nubwo yaba ahari ngo nta muntu asaruye. Uko niba uwo mudayimoni ahari nyine ntabwo umusaruzi yasaruye aya mangwa. Impanuka igenzi ite nimba uyibonye? Ngiye kuyibona, nayibonye n'imodoka yaturutse hariya. Umunyonzi nawe yari arimo ashaka kwambuka ngo ajye Nyabugogo, uyu bagongeye igare rero nawe yari afite umugenzi amujyanye Karuruma. Ubwo rero iyi modoka ibonye ibuze ukuntu idepasa ngo itambuke, ibona kubakubita. Keretse uriya mumeri umeze nk'aho akomeretse cyane, wakomeretse ni uriya munyonzi urimo kubabara ku kaguru, n'igare nawe ry'umunyonzi ryangiritse cyane ariko ntawupfuye. Bamwe mu babonye iby'iyi mpanuka bashimangira ko ngo muri uyu muhanda ngo ikibazo cy'ubwiyongere bw'impanuka zo mu muhanda ngo ahanini biterwa n'amadayimoni agaragara muri uyu muhanda. Uyu muhanda ukunda kubera impanuka cyane cyane cyane. Sinzi nimba ari umudayimoni urimo ubamo cyangwa ari ikindi kintu. Uyu muhanda harimo umudayimoni? Byashoboka kubera ko akunda kubera impanuka cyane. Uwo mudayimoni se mwawusengeye? Abapasiteri ni bagomba kuwusengera, twebwe ntabwo twawushobora kuba kumaze igihe kinini cyane. Kuko imodoka bazikora kontrole tekinike, n'abashoferi nabo bazajya bakora kontrole tekinike, bajye bajya kwa muganga basuzume, kuko bajye bareka kurara amajoro. Ariko umushoferi amara iminsi itatu agenda amajoro n'amanywa ugasanga ateye ikibazo cyo gusinzira akoresha impanuka, nabo bazagere kontrole tekinike kugira ngo bajye bashobora gutwara ibinyabiziga byabo neza. Abadayimoni bo barimo rwose, ndara n'abasengera ahubwo byaranze. Hamaze kubera nk'impanuka zingana iki? Ntabwo wazibara. Uko nshanga buri munsi mvuye gucuruza imbuto zanjye nsanga buri gihe haba, nawe najyamo ngo nta mpanuka mu muhanda. Gusa abandi bo bavuga ko kuba abanyonzi batazi amategeko y'umuhanda n'imikoreshereze yawo ari kimwe mu bituma ubwiyongere bw'impanuka ndetse zihitana n'ubuzima bw'abatari bake muri uyu muhanda zigenda zirushaho gukaza umurindi. Nyine niba bigishe ayo mategeko y'umuhanda, wenda babaye banayabigishije nibwo bajya babona uko birinda. Mbo impanuka zo zikunda kuhabera, ariko ku rundi ruhande njye mbona byo amategeko y'umuhanda arakwiye kubanyonzi cyangwa se bagahugurwa, kuko no mu muhanda bagenda nabi ukabibona. Arafata akitambika mu muhanda, arabiza atwaye igare, harimo amamoto, harimo amamodokari, nta demaraje, nta ki, mbese ugasanga hari igihe bagenda nabi ukabona bari nko kwiyahura mu muhanda. Bigishijwe amategeko y'umuhanda hari icyo byafasha. Abanyonzi nabo ntibahakana ko hari bamwe muri bo bataza amategeko y'umuhanda, bafatwa nka nyirabayazana mu guteza impanuka. Batwegera bakaduha amahugurwa, wenda batabizi bakabimenya kamwe ko twitwara mu muhanda nyine. Uko wa mugani harimo nk'umuntu uvuze teka nteke agatekereza akavuga ati reka yo gukora akazi k'ubunyonzi utaza amategeko y'umuhanda uko ameze. Nawe ubona ko ubwiyongere bw'impanuka hano muri uyu muhanda buteje ikibazo? Cyane cyane bwo burimo. Urugero nkanjye Provisoire ndayigira, ariko impamvu nyine icyo numva icyakorwa ni uko ko badufasha abatazi amategeko y'umuhanda nabo bakayiga kugira ngo tugendere ku murongo umwe twese. Umuvugizi wa Polisi y'u Rwanda ishami rishinzwe umutekano wo mu muhanda SSP Rere Irene yatangaje ko iyi mpanuka usibye kuba umunyonzi ndetse n'uwo yari atwaye bakomeretse ntawe ugeze ahatakariza ubuzima. Iyi modoka Daihatsu RAF 151 P yari itwaye amakara twayita Nyeno ry'Imana Moise. Yageze rero mu Gatsata mu kagari ka Nyamugari mu mudugudu wa Kisoko agonga umunyonzi witwa Nkirenganya Emmanuel babisikanaga. Uwo munyonzi yari afite umugenzi witwa Uwizeye Claudette.
umudamu yakomeretse yajyanywe kuri centre de santé n'igare irangirika ariko umunyonzi w'ubwe n'abari bari muri iriya Daihatsu ntacyo babaye umushoferi wari utwaye iriya Daihatsu yataye umuhanda we umugongo yagongeye mu gisate cy'umuhanda uwo babisikanaga bivuze ko ubwabyo atari byo we yisobanura avuga yuko yakwepaga undi munyegare bityo ahita acakirana n'uwo ngo babisikanaga mu gisate cy'umuhanda cy'uwo munyonzi by'ubwabyo ntabwo ari byo kubera ko igihe cyose ushaka gutambuka ku kinyabiziga kikuri imbere cyangwa ugiye kubisikana n'icyo nyine mugiye guhura ugomba kwitegereza ko nta nkomyi iri imbere ku buryo utateza ibyago aha kandi yaboneyeho gukebura abatwara abagenzi ku magare ko bagomba kubahiriza amategeko y'umuhanda mu rwego rwo kwirinda ubwiyongere bw'izi mpanuka zinahitana ubuzima bw'abantu rimwe na rimwe baba rero abanyonzi turabakangurira gukoresha umuhanda neza bakirinda akavuyo bakirinda umuvundo bakamenya yuko uwo muhanda atari wo bari kuwukoresha bo ubwabo bonyine naho ibijyanye n'amategeko y'umuhanda ibyo ngibyo biri muri gahunda itegeko rishyashya ririmo ryigwaho rirateganya yuko abanyonzi hari ibyo bazajya basabwa ubwo ngubwo impungenge na n'imyitwarire turatekereza yuko bizagenda bikosoka gahoro gahoro ubwo twavaga muri uyu muhanda karuruma gatsata yabonye umunyonzi ndetse n'uwo yari atwaye bari bamaze gutwarwa n'imbangukiragutabara kugira ngo be babasha kwitabwaho n'abaganga BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.